Igihe nkibaza iby'izo nzozi, numva ibirindi y'abahizi. Mama ziyavumera, mama zivuye mu bihugu byazireze, zikumbuye u Rwanda rwaziremye, zirashaka amariba y'amakerano zikesha ntuzikebanye. Mama ziyavumera, mama. Mwozi w'ibyansi, gira uruhimbi, zarese nyakuzigira we, korangiza inka nawe nshunguye inka, ngaruye u Rwanda zinikize, ziravumera mama. Ziravumera. Mbe muraho mwamfura mwe? Muraho kandi bataramye beza taramanye. Ubwo ni uko nguko kwakira inka z'iwacu ni amashyi n'impundu, ni uko nguko. Maze mbere yuko nibwira abataramyi, ega mbanze nsuhuze iyo mugimbanyi twagimbanye muri urwo rwuri. Uraho cyane wamfura we? Kagira inka n'ibibondo. Hari ukuntu twajya huya tugasuhuzanya, uracyabyibuka? Ndabyibuka. Mama yabare, uraho cyane data. Burya kutibanza bitera amazinda. Ngende rutindika igiti cy'imigambi, rutubaka n'abanyameta, rw'imanzi rwa rutinywa, rutica umugambi w'impuruza, ruhoreza aho turi umugabo rujyana Samuel Umuga. Imana ahera umugisha. Ndagasiga kisize umutuku, igiti cyari cyaho mwita icya Rusengo. Ibitugu ntibigaragara ku iteme, menyera amaso ngamije n'ibisogota n'ibisogotanye, nimvugiye ku rusenge mwana ivugira mu ndangira n'ahandi byabonetse. Icyo ndi ingangari y'isata yase bakinze imirindi y'abasendera ubanziriza ngabo. Kandekera aho ngaho, ndabizi murabo, ariko ndirugira nka wafaraswa rwagashayija wa Rutembya wa Nkomere yabo wa Kimano wa Ruhadago wa Rukazamuga Rutihunza rwa Sekamana, kugenda kugera ku ngome ye ngiyi. Abo kwa data muraho di? Usanga kirenga kirengeye abagabo, nk'ab'umusore w'inkaka n'amashagaga rwa nyir'umurindi wa Rutamikingo, ninjye ukandagira agati kagaturika kandi kagatohamo imitima ituje, bagatutubikanamo imitima ikomeye, bati nkore nk'abahumuriza, ntimuhumure, ni umurindi w'intwari. Niba udasubizwa inyuma n'ibikasharira, udahunga n'intwaro nshisha ngo mfashe mu ruhembe, sinkanga uruhasha uruhanga rw'umubisha bari imitutu. Ninjye santi isumba abarekezi, ndi indengabaganizi bo mu bashambo Rwagatara, nambariye gushimwa, mpurana isheje ishuri ryanjye no gutarama. Nanjye ndi mukunzi wa Gatara ya Kankera-bigwi ya Rwasimbita na Rwakibiribiri cya Rubizoza bya Ruhanamirindi rwa Munyangeyo. Kagira inka n'ibibondo. Nagenze ayo mahanga. Mbarugobe rwara mubyimba, rugana bicaniro mu ndoyi, nakubonye ndakumenya. Muruhiriza n'amabuga mu ruhimbi rutangana kwa muryamana nkwimba turagenda icyana muri mbimbura cya Rwegera igaramenya gisaze gishiminga abashumba tukaragira amabanga, nzakubangurira ikuragira inka mirongo twaza abagabo impamba, ikuragira imirongo twaza abagabo impamba, gutahana n'intsinzi bitera ubugabo. Zatanze isake kubika, zatanze isake kubika, zakimbanyisha ubugurura mu gitondo, zafashe miri wa rubungewe iye twashengeye ishengero ndaba rubimburiraga rwo mu shamba, rashengera ndaba rubimburiraga rwo mu shamba, nagushoza hamaze ushengera neza kandi ushengereza iwanyu, nduvuga iwacu ndazikurusha. Iya nkindi nkindura kurusha uri inyamibwa yarishije nyovurero mu mpinga ya Rutare, nzishobora ku isuku nzigamye kizihira n'uwari iminsi. Inkotanyi zirasa barasana bankuriya kirari kiretsa nku uburanga bwiza bwabukangana rero bwatukura zitaha inyarufunzo kwa Mugi. Ni nawe agatinda uwimushenyi rushoza nkoni urwa nkoni warwimikora tubyutsa rubondo umva rubanda ze yumvira tukubakenya yu ni iya rwarasi ruhiga myingingo ni inkingi y'inki ya Nyangoma iya kabina joro agira umugabo ngo ntabikenya atavuye rero mu mukeri warwikorera na rwivuna aragahiga. Ukubyara nuko twimirije imbere ryagira mpeke inyankumburwa nkiranye ingesero yivuze nsoro umva umugabo hanuye muniganyangana kurasana hagahitwa i Gasabo Kagabizi ntiyayigize ntiyayiroye inkongi ijya gutwika amaze agahonga gita. Nyirakambabwiriza iwacu yemwe, reka nzabwe amazina ya kuko burya ni marabiki ziri mu gitero gitaje umukanda umukobwa w'inyo ikamutera kugubwa neza zikaba mu mukaruka bakanga umukanga w'inka yagasusuruka zirimo n'ibihugu byiza byahogoje abatoya bangeri mbe nyange inyagirwa ntiga amagaza amazi agera mu imbabazi zikayishengura dore inyagirwa ntigana yaganda rumushumba akayiganduza inkuyu wivugiye ku buvumba ruvuze ibyari na ruvuyanga yibonye ati cyama nanjye nkazayiba dore ko nayo yagiye kuri bariyeri aho kuyiraza bakayifotora nayitambukanye mu bashumba nayisanzemo indi yanze gukamwa n'abaporomo n'abaporomokazi ngo batazayisomeza ibinini umuhondo maze igahuma iyo nze gukamwa n'abaporomo n'abapadiri ngo batazayisomeza umuhondo mu katina tijari leta yagira baratunga abashumba ku ishyamba abagore basiganya kujya mu mugore mwiza ntukarara umugabo mfizi ntukarara ishumba nanjye sinkarara umuhondo erega nawe usigaye ihero niwihebe nawe Imana izakwibuka. Nuriya mugundira uwamuhora ndara uwamuhoza ko wirambaga inyamukenke muri uhora uhora usubirije aruzi rero mbabari urabizi batwize barajijwa twajijibuka ngo inka iyo zishaganywe n'umugabo ungana uwari mu bwoti mugorozi na nyiramutima ari mu mugondo umugore akuhira ngo iyo zishokewe n'intwari rero mu ntonde iya biti na bitondo baragutashya ngo iyo zikoze indizo umuringa uwa muri ingano ugahwitana ingabo dore nayo ni amanywa ava rugera amanywa asa nayo rugera rw'amabega na ntarume wa gishotse ubona nzovu wanzanye imihigo ubu numva n'amatwi yawe ahuma inyaruku ahama ibibuga by'ukuruka imirango inyamikobe. Mbe data uwavuga amazina y'inka ahangaha aha turi bwakwira bugacya reka twinikize amazina y'inka ndabizi indirimbo zazo zihoraho. Nyirakambyutse umusengo na nyirakabari n'inka zayizamutse zingana zose ishingiye rugamagaza migabo kandi si ukogeza bavuga imana gukitaba naje itaye mu nyamabara ikitwara buzaguhumeka rwamo indasa rwihana ubukombe hatiyango nishyikirwa n'abanyamahanga Imana yagize rudahinyuka hirwa n'imizamara maribore baga ni nkeke izi nka ziri umutuku izajya kandi izo inka mugabo ajya babateye bashinga inyota inga muratebeza mboga mukema umuzima tabangira menaga bishinga nabutse inona nonga gituze nditawurwa rwamara basanga ni meti muza kamyuga bakora ni muhozi ngamahembwa ageze muri amwe mwanya zikereza zikongeza zikoze kabatira katsibigatira barisonga ingabo nziza zigeze ikarubamba nanjye mu kuzinikiza mu wa mbere data ndi umuhungu ukomeye cyane umukamyasina nkundira nkorera kuri iyi nkoni maze umushumba wamerekeje aze kuza kugucuka neza kanacutse uko twavuganye maze nako kamaye nawe ukanga aho ngaho ndabizi kegeka ku isura yanjye mbona gahuye n'igisura yanjye ntihagire uza kurakara agira ngo maye aka ngaka dusa ariko data si amashyengo yanjye urabizi ko n'ubundi n'umugabo ndi gukora bidahinnye niyo mpamvu maye akantu gasa n'aka ngaka kanditseho koko kora n'abandi mwese muzakore maze data ndaje ndirati batinya ndi mutabaruka ko twese nakarase kagezi ku musore karamujya pa nabo ku misima mbi mwese n'abagena amaraso nabona tsina bikina birageze muri murebe ndaje ni semina yagendaga ndaje ni semina ntaragenderwa n'igenda ngerageze kambere data ariko wakomeje ukagira umutaramyi nkanjye ariko. Ndabizi, nkundira unkorere kuri iyi nkoni imbere ya byose, maze kandi uzakomeze uko nguko, maze urwuri rukomeze runihire. Wa mushumba we, aha hariho notabene, cyangwa mu Kinyarwanda bavuga ngo wihangane. Niba dushizeyo muze kuza kumushakira indeka, kuko nabonye n'ubundi dusa n'abadahuje neza. Atinya urugara kubera nta ruhara aragira, maze abazagira uruhara nkatwe azatambuke mu rwuri. Urakoze cyane. Maze nuko nshutsa, maze ntabwo nkutaye mu ngamba cyo, maze nikiza amazina y'inka, nanjye ndakwakira. Kajyanye n'ibibondo, njyewe nemera iyo nita Rutimirwa zihotoye ingogo, Rutayoberana zambaye ingeri, yakebwe imanzi mu rwambariro, rwema zikabana n'isonga. Yabacumuje yatera hasi, dore ko yatambutse imbere y'Inyambo kugera kuri Nyambuga, baranguka mu biroro, maze baririmba insezeraminyago. Ibirori kandi birabasaga, isata basanga isumba ibihuga, amanywa y'ingabire yiharira niba yibonye ihimbaye ni nyir'ingoma. Niko namanutse Muhigi na Muhigirwa n'abarinda ngondo, twatabaye nta mushyitsi wa rumasha, ndongozi nkome kuri gatare na Muhinda, nkomeza kuyihamariza neza, nizerwa n'umukazi. Nuza mucunga rukurura impeta z'ingenzi, uhasanga rugema nduru, niyo nkubito y'imanzi, ukibagirwa gutaha ukiroreza nyamibwa zambaye amaribori, zirimo inkuba irakwamuza, zirimo inkuba yaje muza umutwe ibengerana umutaka, badatuza umuhozi nimutuza amarere, haje amariza y'ingeri n'umurenzi ubasumba. Bahasanga intabangira bareba ijuru ry'intamati, harimo intwari bati haza imitwe na Rutinda tota, abaziho urw'amashema kandi abazi impundu. Yabare. Itwara Rwigema yica icumu hejuru kuri na rugwiza kurinda ryakujije ruganda ntizikurirwa bizi. Yabare. Yaritamirije imihari ikabagwa amaraba, rikizirwa n'amariza, hari rwigira nzovu urungu rwanze dukekira imikami, inzovu y'ikigaga ya kibaga bugingo, baraganira igatwika, barahagutokera, batera indi ku munwa, nuko inyamibwa isanzwe isogota na nyine ngoma arabizi, ntikanga iryo ryenya. Urakoze. Data wambyaye, ni ukuri unkundire nkorere kuri iyi nkoni, maze umpe umugisha, maze nzisubiremo, ndumva zivumera. Icyo. Kabyara ubyaje imbyeyi, nubwo ninikiza yiruka umpaye asa n'amazi, ariko ndabizi data ntiyampa amahano. Gasa n'ubwatsi bwazo, utaza kugira ngo ageze aribeshye. Data azi uko atanga kandi azi uko aguhereza, uri umwana mu bandi, icyo utavuga. Naje kirenga kirenge abagabo, ninjye musore w'inkaka n'amashagaga rwa nyir'umurindi wa Rurita Mikingo, ninjye ukandagira agati kagaturika kandi kagatoha. Abagiye bavuga bati uwo ni umurindi w'intwari utambutse. Dawe wambyaye, unkorere ku ruhanga, maze umpeshe umugisha, nzisubiremo, izawe ziravumera. Ntacyo nakwanga mu byo data mpaye, icyo mumpa cyose ndakira. Nakazakiriye zose, ariko nta mwikorezi nazanye, naza araza gutwara n'izisigaye. Murakagira Imana n'amafaranga. Kibugabuga ntangeruka we.